Naje kubyereka ngo rero ko nabyo nabishobora. Bamwe bivugishwa ngo yambara ubusa ngo utumini. Shari nibi turabyambara kandi bikatubera. Abagore abandi bazakwica. Banyica iki? Ehe. Banyica iki? Ubwo se ndumva batashaka kugushinja ko twara abagabo babandi. None se Sandra. Umuntu nyina guhaya amafaranga. Sibyo? Murabizi neza ko yubatse. Ntabwo umutima wawe gucira urubanza. Urubanza rw'iki? Ubwo kuri murasenya urugo rw'abandi. Nge haro nta rugo nase. Urumba bari marasahura. Asahura iki? Bari marasahura mu rugo rwe ajyana mu rugo rwa rwe. Niki gerageze undi muntu. Mwaba akobwa n'ubwo mwakuri ishuri igihumbi. Mama mufite ibisigazwa by'abagore babagabo babandi. Kuko nta kuntu umugabo yaza kungurira ikanzu. Uri kumva? Madame atamuguriye byiri. Eh bibaho. Ashakuza akakubwira. Ni bake. Wowe nta umadamu nta kintu yamuhaye. Ariko nabwo. Ni bagiye kurengeza kubivuga koko tugitangira ndi. Kandi ndanagenda aho nibiganiro kumbaza. Ikaze mu biganiro byacu byo kuri Host TV Show nkuko bisanzwe turi mu busitani bwa Saint Paul ni ahantu heza cyane hari ubusitani bwiza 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 cyane kandi bwisanzuye ushobora gukoreramo ibirori bitandukanye hanyuma kandi hari amasare ushobora guteguriramo inama zitandukanye hari ibyo kurya byiza hari resto nziza ewa ni ahantu heza cyane ndakubwira yuko uramutse uhageze uzishima kandi uzishima cyane hari n'ibyumba byo kuraramo uramutse wifuza kuhindura aho waretse usanzwe urara ushobora kuza hari ibyumba byiza cyane kandi ni ahantu horoshye kuhagera kuko ni hano mu mujyi rwagati ikaze rero muri Saint Paul. Ibihe byiza cyane kuri mwese mukomeje kudukurikira mwese mukurikira ibiganiro bitandukanye byo kuri Host TV Show nongeye kubaha ikaze muri iki kiganiro mudukurikira muri mu bice bitandukanye by'u Rwanda mu gihugu cyacu ndetse n'abadukurikira muri hanze yarwo mwese mwese nongeye kuba ikaze mu kiganiro cyacu uyu munsi rero mu kiganiro cyacu ntabwo ndivuze kuza kuba ndi ngenyine nk'ibisanzwe ndaza kuza kuba ndi kumwe n'umukobwa mwiza cyane yitwa Sandra ndiye niko warivuga Sandra Jahan ngo Sandra wate Sandra Jihana abantu bavuga ngo Sandrina ngo Jihana abana mu cyaro Tepri ni Sandra Jihana ako mujima n'abasirimu ngagiye mu basirimu bakavuga akazi na kawe neza ngo Sandri no Sandri ari muri rwaba ngo Sandri ako ngo ngo bacikishije amashuri Nuzanye bamagara Sandrina nzamenya kutize. Yivuga Sandrine cyangwa Sandra Jihan. Sandra Jihan. Bisubiremo numve ko wize. Ugukunda ni ka Jihan. Bisubiremo numve ko wize. Ushobora kuba waraje mutangaza umukuru utari. Se ngaho barafashe. Ibi ni ibiki birana ni? Jihan. Sandra Jihan. Sandra Jihan. Ushobora kuba wagarukiye muri P6. Ndagerageje. Muri P6 cyo ko ushobora kuba harangiye. Sandra Jihana ni muntu ki? Sandra Jihana ni umukobwa. Uri singo. No no ikindi. And searching. Eh. Baramusearching. Yeah, yan searching, yan searching. Okay, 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 okay. Musearching kuri go. No no ikindi. Ndi umuririmbyi. Ikirenze ibyo nkunda kuganiriza abanyarwanda muri rusange. Uburyo mbaganirizamo ni uburyo busanzwe usibye ko mvangamo brag nyinshi nyina abantu akagira ngo wenda ni ugutwika ariko buriya mu buzima ujye uganira n'umuntu ariko umunaseke yego nta mpamvu yo kuganira na murebana ibitsure no nimba umutera story musetse nimba uramugira n'inama muhingiro bitewe n'ubuntu bitewe n'imyaka ubona arimo yego yego wow nduho uruwo nguwo Sandra Jihana mwamwumvise n'uyu nguyu Sandra mbe neza ariko mvura koze none uyu munsi zari iki cyangwa iki ni iki kontinere yakizanye cyonyine izi internet bazita mama Dangote ikanzu ya guca nande hano yize nta nge nubwo byanyobanye ariko wayibona esta yimbona nubwo byanyobanye Shastani no good this one. Ikanza umusaza yinkuri hanze. Nako ari ninjye witumije. Nari tumirije. Oya jambo ni. Izi ni dahantu zizi ntaho.
utazimbonye nde wazitumije utazimbonanye nanandano wazibona cyendo ako wajyanishije mubwire urazibona Eh, ce, Usa ukunda kwambara imyenda miremire mu busanzwe. Ubundi tukuza kenshi wambara imyenda. Hari abantu bajya bansura ubanza ngo ngo no vire muri ADPR ngo nsigiye nambara ubusa. Nge rero nge nabivuzeho kenshi. Impamvu navuye muri ADPR nuko napanikwaga cyane cyane nuko hari ibintu byinshi naburaga numvaga nta burenganzira bwabyo mfite. Nambaraga imyenda miremire kubera itegeko ry'idini. Ntabwo nayambaraga ko numvaga mbishaka. Ariko kugeza ubu ngubu ngiye umutima wanjye urambwira ati sandira mbara uyu mwenda kandi nkawambara nk'ukunze nkawambara numva ko koko ngomba kuwambara. Yego. Nk'ikanzu. Kera nkiri muri ADPR abagabo bayima ngiye nkumva ko ari ubukoroni. Yego. Nkayambara numva nanababaye cyane nkumva amaguru yanjye ntagaragara nkumva ndababaye. Yego. Ariko kuri ubu ngubu ngiye nyambara nyumva mberewe. Kubera ko ari wowe wabyihitiye kuko njye nabyihitiyemo nta wundi muntu wabishyizemo imbaraga nkajya kwigura nkumva ndayikunze nkayambara nkumva mbikunze ejo ntambara umwenda mugufi ko numva mbikunze yego wica urubanza ngo umuntu ngo yaraguye ngo sigaye yambara ubusa ubwo busa nuko aribwo yumva ko bimubereye ejo nambara umwenda muremure nuko azumva ko bimubereye njyaga ntabwo umuntu aho yambara ikintu kimwe uyu munsi wakwambara imyenda miremire ejo imigufi ejo ipantaro ugahindura None se Sandra utekereza ko kuva muri ADPR ugeranyije ubuzima bwawe uri muri ADPR n'uyu munsi uri hanze waravuye muri ADPR nihe ufite amahoro mu byukuri iyo narayivuyemo utubwije ukuri ni amahoro mu mutima iyo mu mutima kuva nayivamo nibwo nabashije kumva ko ntuje hari abari kwandika muri comment nyine ngo nza arabyambanye ndikira ngo buretse ngo ibyo bivugishwa ngo uzagaruka ntaho nagenda cyahari ntabwo naguye ndahagaze shiri rero gukizwa ari kujya gusenga mu rusengero ngo wiyerekane yego ntabwo bariya bose bari mu rusengero ariko bakijijwe hari ugiye bitewe n'uko yaguze umwenda mushyashya hari ugiye bitewe n'uko yabuze umugabo ashaka kubona umugabo ntabwo abantu bose bajya mu rusengero bajyanwa n'ikintu kimwe yego buri wese ajya bitewe n'impamvu yiwe ngiye rero narafashe umwanzuro wo kuva kureka gusenga cyangwa kujya mu rusengero ngo nsenge nuko hari impamvu zanjye zabinteraga yego kandi nagomba kubikora ko ninjye numvaga mbishaka kandi kubona ntakida gusenga mu rusengero ntibivuze ko naretse gusenga ndacyasenga njya kuryama nkasenga najya kurya nkasenga njyewe ubwanjye nkafata iminsi ingahe bitewe n'impamvu bitewe n'icyo ndi gusengera nkiriza nkasenga mu gusenga kwanjye ntacyahindutse icyahindutse ni uko batakimbona mu rusengero n'imyenda we hahindutse kuba batakibona mu rusengero n'imyambarire n'imyambarire ikintu cyampindutse n'ubundi sa ndacyari wa wundi abavuga ngo ngo ibiyobyabwenge nta kintu kimwe njye mfata Sandrine nko ubaye ubundi ushaka ko tuba inshuti wanze ni kaze ya fantwe na kiri wanje icyo gihe tuba inshuti si turo kabisa Sandra ko nubaye nabyizeye ntabwo wabyizera ko ntabwo nyine tubana mu buzima bwa buri munsi nibyo ntabwo nkwi inzoga se kwa kuvugisha ngo ngiye nkwi inzoga ntabwo nkwi inzoga ntabwo ngiye nkwi inzoga kandi bivuzeho kenshi gashoboka ngiye umuntu uzambona ndi kunywa inzoga azafata ifoto ngenda bimwemerera rwose niyo waba uri inshuti yanjye uzayifata uyishyire hanze kuko nzi ko ngiye ntabwo nzigira nkuba muri icyo kintu none se uzi ko bintunguye ni ukuri ko imara ntabwo nari mbizi ntabwo ngenda guciraga urubanza ngo mvuge nda ngo unywa inzoga cyangwa ntuzimo kuko ku bwanjye kuri njyewe ntabwo ari cyangwa kunywa inzoga nta nubwo nshobora gucira umuntu urubanza nanjye ntabwo nyacira umuntu urubanza ngo nuko nkunywa inzoga ngo nuko nkunywa kubera ko kunywa inzoga ubwabyo si icyaha wenda icyaha nibyo aza gukoresha aho ngaho kandi nabwo bamaze kudesha kurengera none se Sandra nimba utanywa inzoga ukaba utagira gute mu by'ukuri ikintu cyagukuye wa mugani ubwo mu itorero byari kugira ngo ubone ubwigenge bwo kwambara gusa icyo uzaba cyo kiba kigutegereje yego cyari kinegereje narakibonye ni igiki ni ukuva mu idini twatangiriyeho nara tubigarukeho ngo ngo iki abambureminze ngo nuko navuye mu idini Imana ibabarire kuko mwatekereje ukwanyu kandi mutekereza nk'abantu ariko bajya bavuga ngo uko utekereza umuntu akenshi
biba bitandukanye nuko Imana igutekereza nuko Imana itekereza uwo muntu ushobora gutekereza ko ndi ikinyabyaha ndi kiraya ndi kirara ariko nyamara Imana ikambona nk'umwana ahubwo umwe mu gihe utazi umuntu wimuvuga nabi kuko ntumuzi n'uzi cyari cyo hari nk'abantu bajya banuka muri comment tutaranahura na batananze mutananziranye namba Shari nyesho kuzanga kuri social media nkaba navuga ibigambo runaka binapfuye bitewe nabo ndi kubibwira cyangwa bitewe n'icyo nshaka kuvuga Nimba uri mu basinzi sa nkaho wigira nkaho uri umusinzi kugira ngo mubashe guhuza Yego Nimba ndi kubwira abanyabyaha ndisanisha nabo cyane ko nta mukristo baho n'umunyabyaha abwira n'umukristo ngira cumuye karindwi niyo mpamvu rero utazigira uza kuntekaho umutwe ngo nyenda kirijwe ukirijwe nkande ko n'umukristo ubwira cumuye karindwi ntabwo uri umukristo kandi bajya bavuga ngo uwemera icyaha ngo biroroshye kuba yanagira gute yanababarirwa akaba yanahinduka mu gihe ucyumva ko ugomba guhagarara ukumva ko uri umukristo kandi udakijijwe nta nari muzigero wumva ko nta nari muzigero ubabarirwa wicira umuntu urubanza ngo uriya noneho hari ikintu abantu bajya mana nk'abantu wenda dusipoze nk'abantu nko muri geto ikamvugeho kora nk'umuntu wo muri geto wenda suwe n'abahungu mu by'ukuri wenda ni inshuti ziwe nta nubwo wateze no kuba baryamana umuntu wenda inshuti zawe n'abahungu baragusuye mana wenda baza no kugusura gusa baratashye uri hanze ukubonye aravuga ati buriya bamugiyeho bose abarenze n'umwe kandi ari n'abahungu barenze umwe umuntu nabwo akagucira urubanza akagucira urubanza ati yesuye ati mbega indaya buriya bamugiyeho bose ati buriya bamurayeho bose mu by'ukuri ntuzi nimba bikubaho se bijya bikubaho biba ku nshuti zanjye wowe ku giti cyawe ariko nanjye byanamba kuko nanjye mba muri geto kandi nanjye nsurwa n'abahungu kandi ntabwo abahungu ari abana babi ngo kurya nagira ntabwo inshuti zawe zose ariko ziba zikurya kuko nkanjye icyo nanagisubiremo njye nakuze mana njye sinkunda abakobwa sinzi impamvu uburanyanga ntabwo nkunda nyine ntabwo nkunda abakobwa nyine kumva ko mise nibareze ntabwo nyine ntabwo uvuga ngo ndabanga nyine bya nyabyo nyine ntabwo nkunda abakobwa ku buryo nakumva ko nabagira inshuti za hafi baba ari babajama bawe babajama banjye gusa ngende mu kigurupe cy'abakobwa ni ibintu nanjye nisanzemo ni ibintu numva bimba mu maraso kuko njye no ku ishuri akenshi nagendanaga n'abahungu amafuti yose nabaga ndi kumwe na gurupe y'abahungu njye batangiye kunyita indaya ndisugi ntazi n'umuntu urankora ku ibere kandi n'ubu ndisugi uri kumva urumva rero ukuntu bivuze ugaseka niba utumye natwe duseka oya man batangiye kunyita indaya ndisugi wigaga nko mu wa kangahe soko batangira kukwita indaya nigaga nko mu wa gatandatu primaire mu wa mbere seconde kubera iki kuki abantu bari batangiye kukwita gutyo ukiri umwana ntabwo mba blaminga kuko njyewe urumva nakuriye muri ADEPR ADEPR ikagirana n'umuhungu babibara nkaho ari ikintu nyine gikomeye yego ukiri umukobwa muto ukiri umwana muto bumva ko ari ubushinzi bumva ko ari uburaya kandi njye rero wasanga ndi kumwe n'abo bahungu ugasanga rero hari abambona muri iyo sura y'uburaya kandi ntazi niyo biva niyo bijya ikindi njye nakuranye igikundiro nakuranye igikundiro ko wasanga njye n'abagabo bakuze bankunda kandi ndi umwana kamera mani ko nari kureba urumva rero ntago njye nakwirenganya niko nisanze nawe ushobora gusanga yagukunze ntago njyewe ntago nakwirenganya kuko niko nisanze wikutira kuvuga ngo uriya mukobwa ni indaya ariko ntago uzi ubuzima abayeho ntago uzi nimba ari isugi cyangwa atari isugi mu gihe ubundi njyewe ntaraguha njyewe sandirine ntabwo ugomba guhamya nimba ntari isugi kuko sindaguha ntabyo uzi ngende n'isugi noneho birangire noneho nahaye nabyandika sha nta muntu ushaka gusukira njyewe ari kubona wanjye uwo nahaye ngo nabyandika ngende n'isugi none undi kwirirwa mucira umuntu urubanza ni indaya ni iki ese iyo bakubwiye ngo sandra iyo wumvise abantu bavuga ngo bagucira urwo rubanza ngo uri indaya uri umukobwa mwiza ukiri mutoya nyine ubyumva ubifata gute nta kintu biguhungabanya mu by'ukuri nta na kimwe kuko baba bimvisha ikintu kenshi mu matwi yawe ugera ukagihaga ukagica amazi
kuko ibintu bitanci intege cyarase nyiri muto bikaba ntago byanci intege ubu ngo nibibaho kandi buriya abanyarwanda tuzi tubazo ikintu kitwa guca imanza cyangwa kubona ibidahari hi zabaringa nukuri kuko bo bwabo ne bakonye ambaje pangufi bavuga kuri yo ikize Sandra bashobatse uri kumva rero babona wambaye mwenda muremure nk'uyu ngo bararakijijwe seri ntago umuntu wese wambaye mwenda muremure ariko abakijijwe kuko hari nabihisha muri ibyo ngibyo kandi bakamara mwenda muremure cyane rwose wivuga umuntu ngo nindaye mu gihe utaramubona ateze ku muhanda kandi ubwo nimbara mubonye ukamubera umukira nawe uri ndaya nkawe Sete indaya ziramenyana. Iyo nimbuze indaya nawe uri indaya ziramenyana. Ndangenzi yawe. Ubwo babyita Sandra. Ubwo nimba unyita indaya. Ukaba unzi nawe uriyo. None se reka nkubaze Sandra. Abantu nawe hari uruhande rumwe barenganyaho. Uruhe. Reka nkugarukeho. Sibyo? Nimba Okay, reka mbe ndetse kuvuga. Kubaburaniraho gatoya. Mukanya uratubwiye ngo ino kanzu ngo harinde hari umusaza. Nese kuko ngo wayo wayiguhaye. Nese kujijwa mu magambo nibibaho. Warafite gutora. Hari byo navuze ra. Ya bitubwiye. Oya, impamvu bivuze. Nuko ari umusaza runyuzeho hano. Ndajijwe rero. Ndashijwe ndabwo wazanye rwuvuga ngo abasaza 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 noneho barangiza sundi reka nkubaze reka nkubaze umusaza wese uguhaye ikintu suko abagamije kukurya ba basaza n'abana beza ubwira ubwira ko nari abana beza ni abasaza bakagira imana n'amafaranga nuko imana ifite ukuntu bihera agatima keza kubufasha Okay, reka tugendane neza. Ariko ubwo abasaza n'ubwo ari ku myaka ingahe? Umuntu wese uziko yubatse. Umva Musa. Ubundi wowe. Do. Umuntu wese uziko yubatse agira ati ariko nabwo. Harimo zabaringa ariko si bose. Abasaza rero ubundi umuntu wese uziko rikora kino kiganira akaba aziko yubatse. Akaba aziko ajya remera bakobwa. Niyaka niyigurira akabyere kuko walaye mukora akazi. Shamana yanjye. Mukenuye urubyiruko twari dukenye. Abasaza bari abagabo barakuremeye. Abagore abandi bazakwica. Banyica iki? Banyica iki? Ubwo se nubwo batashaka kugushinja ko utwara abagabo b'abandi. Reka hari ikintu Imana igushyiramo kugira ngo ikwereke yuko bibaho. Ugute se. Ikwereke ko ushobora no kuba mu buzima nta mugabo ufite. Nimba wumvisha ngo sinabaho nta mugabo ufite, hagiye Imana imuha undi kugira ngo ubone ko byose bishoboka. Yesu we! Oya Sandra, oya sha. Ni ikigeragezo. Ni ikigeragezo. Imana itakugerageje ntago yabona imbaraga zawe. Ntago. Uba ugomba kugeragezwa kugira ngo intege nke zawe zigaragare kandi ikindi ntabwo rega ntabwo umusaza rega nibyo nakubwiye abasaza ntabwo ari kimwe n'abasore ntabwo ari kimwe n'abamama buriya abasaza bafite ukuntu buriya bagava ngo imana igira inzira zirenga ibihumbi icamije gutabara umuntu wayo imana rero byona nta yindi nzira yacamije gutabara abakobwa Ndavuga tureka nshishe hano mu basaza. Kuko nibo bakuriye amafaranga kera. Igihe ushobora mwagikura he? Ntago Imana izamanura amafaranga ngo ubone n'amanota araje yituye imbere yawe. No. Izabinyuza mu muntu. Cyangwa ibinyuza mu gikorwa runaka. Wasanga uwo musaza warimo uwo mukobwa ari Imana yamwohereje. We blaming umuntu rero ngo umukobwa ngo ni umukuzi. No. Nimba ubona kura bikamuhira nawe kura. Siki. Fundi bigambo byanyu mwirwamo ngo ni mukozi. Umugabo wanjye yaramaze ngo abasaza yamaze. Wewe wabikoze. Ibyo atanga wewe ntubifite. Byagupfiriye ubu. Mama yanjye. Shasanjye azi ko udashobotse. Nk'ibindi bikiko ko mpande. Ndereka nkubwire.
mu buzima niyo ikintu cy'ambere nkunda ngiye nkunda kuvugisha ukuri mujye muvuga ibintu bikiriho kwirwa rero ngiye maje kubona ko abakobwa bizishwa hangaha bakavugisha utuntu wa mukuru akitaza mani muwa murama bandi ngo iki ngigeze kumva ngo barana papurana uwo ngo yana ngo papurana kandi akwiba nimero akwiba nimero ugapapurana rero umuntu utari nuwawe nubundi si uwawe nawe ariko kana mupapura mugenzi wawe niyo mpamvu rero mani ngenzi avuga kuri nyiriho nubundi ejo sanje ejo ntahanyira kabisanyira aho muze mwiyubaka mwebwe ubwanyu mwubake n'ikintu kizagaragara imbere y'abantu njyewe Sandrine nzi ko hari abantu banziho banzi nk'umuntu uvugisha ukuri hari n'abandi banzi nk'umuntu w'ikiraye ibyo nta kintu bimbwiye nzaguma ndi Sandrine abajya avuga ngo ushe nguriya ngo azabona umugabo si uwaso se nk'uwanyoko sha se nibicyo wasanga mukuye nanga ariko uzi ningenzi nta gikwa urabushaka se hari umugabo ushaka wo kumaze iki azasaza wabashyiraye si n'ikibazo gukora nakoze kandi ngo uracyari isugi ndiyo ndi isugi ingara naho uncira urubanza nabyandika Sandra we mana yanjye ariko ibyo mvuga nibyo nimba wicara ukavuga ngo runaka ni indaya ataraguha utaranabona n'ubwambure bwe ubwo utekereza ko ibyo nari kuvuga ari ibyanyabyo he ariko muzi ko n'ubuja mu bugenda butwiyemera nkanjye ndi umukobwa mwiza ndi n'umusitari ubu ntawe uzi ubujama bw'amafuti bugenda buvuga ngo naramuriye bwikina bukura amafuti yanjye kuri Instagram nk'abajama mwasimbazi ndi isugi sha ako ni hahandi abasaza barabaremera hari iri bise rwose santa umuntu usaza ashobora kwifata akakuremera nyine gutyo gusa nta kintu k'ubuntu ntabwo bishoboka kubw'umutima imana yabashyizemo wakimute se imana ijya kubara imiryango ngo ibaremye ukwabo kabishwe yari abaremye bwa mbere yari yabitonzeho hari ukuntu yabishyizemo akantu k'akanyama k'ubwana bwiza k'impuhwe ko kumva ko baremera abakobwa bakagira icyo bigezaho buriya abahungu n'ibirara nta n'imana abahungu hamwe imana nibageraho izabafasha izabahereza ariko buriya mwitonde bajya bavuga ngo umuntu asubirizwa ku gihe cye abahungu isahanye ntiragera nimwihanganye naho wadijya bazabona abakecuru ugasanga umuhungu n'abakobwa ngo twabuze abakobwa gushaka ngo bose ngo abasaza barabatwaye ntaho babajyanye barahari ni uko igihe cyabo cyo gusubizwa cyageze ahubwo ngo igihe ntabwo kiragera nkawe utegereje ikisenga usanga isahanye nubona n'umukobwa aguze etaje ngo buriya ni igisaza isaha ye yageze sheri nawe senge yawe igere urebe ko nawe etaje wayibona ushobora no kutayibona kuko umugisha we ntabwo ari uwawe none se Sandra umuntu nyine aguhaye amafaranga si byo murabizi neza ko yubatse ntabwo wowe umutima wawe gucira urubanza urubanza rw'iki rw'ukuri murasenya urugo rw'abandi njye nta rugo nasenya urumva barimo arasahura asahura iki barimo arasahura mu rugo rwe ajyana mu rugo rwa ni ikigeragezo undi muntu hagiye imana iguterereza bacyita icyonnyi donk uri icyonnyi hari igihe imana ikohereza kona kugira ngo urwa rugo sandra ni icyonnyi hari igihe imana ireba ikabona icyonnyi cy'ingo z'abantu hari igihe imana ireba ikabona urwo rugo rukeneye umwonnyi kugira ngo rwige ikakohereza umwonnyi ariko buriya abagabo ni ukuri n'abana beza baricara bagatekereza ikintu cyatuma abakobwa batera imbere bo ntibarakora inama abagabo ni ukuri mwubahwe imana ibahe umugisha iyo ugiye kubaha amafaranga ibaha nayo kuduha kugira ngo ujye natwe twiteze imbere abahungu namwe arayishyira imana izabakorera isaha yanyu nigera mwihangane aha mana yanjye nubona uburaye niko imana isaba yabiteganyije izaba yayajyanye ariko ubundi ni umuntu muvuga ngo umukobwa ngo yarankuye yagufashe mu ijosi
so yamuhana umutima mwiza hagukuye ahubwo se amgane ubwo ngubwo ubana se umuntu je kuvuga ubundi se urusenya harubwo umugabo nyine harubwo ujya kumwishakira n'ubundi aza kukwishakira aza kukwishakira muri cyo kintu imana yadukoreye cyiza ntabwo gutuye tuvunika kwaje buri abajama rero mwe ngaragowe abajama basaba kwihigira basaba kwishakira bakamu akita kugicacura akakitaho ariko umukobwa ugiye uramukandagira pu niyo se utasitara ku mugabo urumva rero kubera imana kubera imana imana yabyibona nawe nta kindi yadukoreye să îmi spui mâna mea jurul. Angere nez. Da, din zăcut e sală. Din angere nez. Man. O combai e unde îmi spui mâna. Sunt din da, și n-au găsit unde ne sugi. Eu unde îmi spui mâna. Eu e n-au găsit. N-au găsit banana obzeri cu obzeri, banjeri barahari. Are cumva cubașa, cubaho. Cubașa, cubaho munzu. Ya wenyine wimenyera buri kimwe cyangwa ufite n'ibindi bikwikorera ku mutwe ntago ari kubwi imbaraga zacu kimwe nuko kuba wubatse bikagenda neza ntago ari imbaraga zacu kuko hari abandi bubatse byanze hari abandi bakora ubukwe ameza abiri ugahita bipfa kandi si uko haba hajemo icyonyi niko Imana iba yabiteganyije nyine hari n'abantu bashukwa n'aba bantu ngo mu nsengero bakabahanurira ibintu bya baringa ukajya mu nsengero ukumva umupasiteri akubwiye ati Imana iravuze ngo uyu mugore ni uwawe kandi ndo umugore wabivuganyeho. Ubwo impamvu mbivuze nuko ari umuntu wampaye ubuhamya kare bw'ibyo bintu byamubayeho. Oh no, ko bamuhanuriye ibintu nk'ibyo ngibyo. Yabaga hanze, yari umusore akiri umusore aba hanze, ubwo ageze nyine ngo mu Rwanda. Hakuna nyine umuntu aba haraye gakiza ngo nyine atangira kujya gusenga muri ADPR. Noneho ngo agezemo, hakuna nyine umuntu amusengera, ari umuntu ujya haraye gakiza. Niya chiri agacira kugashisha abayumva ko zica ngo ngaka barimo abakobwa rero bamurwanira umukobwa umwe anyura kuri pastor aramubwira atumva ndaguha desamir ari kuri amuntu ubimfashemo mugereho yego pastor ngo arabyemera kandi koko icyo gihe umuhungu yaje gusenga ngo hari habaye amasengesho nyine kwa kunama amasengesho ni mugoroba Gumana ngo umupasiteri yatangiye kuzura umwuka ngo aravuga ngo umva ngo hano ngo yahagurutse umuhungu aramubwira ati Imana iguhaye umugore kandi ari hano ati n'ikimenyimenyi yicaye hari inyuma ati naza kumutumaho nyuma y'amasengesho munsange muri biro kuko urumva umuhungu yari nyine mu rujijo aribwo agishyizwa atazi biva niyo bijya ari mu birangira hano kuza gukora rwose birarangira ariko ntaje gito cyashize basi bakora divorce bitewe n'iki urumva baramushutse munsengeramo cyane ko bavuga ngo burya ngo mu minsi y'imeru kwazaza abantu b'ibinyoma ariko abantu ntitubyemera muracyagendera mu rujijo muracyumva ko runaka kijijwe kandi ntakijijwe yego runaka remera mani basiga bavuga indimi nimba ari izimbe buri imbere niyo nzitavuga baravumbuye n'ukuri ko mana izo ndimi bavuga none ugasanga indimi bari kuvuga man ushobora kuba wagenze mu bihugu nka magana ngahe byose indimi zabo zizi ugasanga ururimi barimo baravuga ntarwo rwumva ni ururimi rwo mu ijuru ntabwo mbese niko ntekereza ntawamenya ntawamenya gusa wasanga muri abahanuzi bari kuza baguhanura bagutesha umutwe harimo bibiliya yavuze b'ibinyoma yego kuko abari abahanuzi ni babi barayobya baragusenyera urwo rugasenyuka burundu buri abantu bubakiye ku bahanuzi kandi imana ubundi wasenze na imana ikaguha ikaguha ariko ntabwo ukihanurira yego si ko agiye imana igusura mu nzozi ariko njye imana igiye nsura ari bwo munyita umunyabyaha njye ndi umukristo we imana igiye gusura sandra mu nzozi vugisha ukuri n'ubu turi kumwe njye ngendana nayo Man, nayo irabizirega ko turi abanyabyaha mbese ubu irabizi ko turi abanyabyaha idushyiriramo imiyaga gusa ikumva cyane iyo wakoze icyaha ukagira umutima ugushirira urubanza ugapfuka mugasaba imbabazi yego kuko njye nimba twakoranye ibyaha nkagira wa mutima unshirira urubanza ejo nkagenda nkapfuka mvuga ati mana mbabarira nakoze iki cyaha ntandukanye nayo twagikoranye ukagenda ukicara ejo uzagenda uvuga ati sandire n'umunyabyaha twakoranye ibyaha ariko nubwo uri kubivuga imbere y'imana nanukanye nawe yego
kuko araho nagiye kubonana nawe na utazi utazi mpamvu dakuye gucira umuntu rubanza ko nago buzi ibyabamo ibyo akora n'ubuzima bayemo murakoze muvuye ntago gucira abantu imanza none se Sandra iyo we ntago gutekereza yuko tuvuge uri umukobwa mwiza iko byagenda kose iki bizagera ushake birashoboka kuzagira igihe ukagira urugo cyane nejo wabona bibaye uje unabiteganye E cyane ngenza ashaka urugo uzashaka ashaka umugabo tubyara abana batarenze tubyara abana Je nkunda urugo we nkunda kubaka ukunda kubaka none se ntago nyine ufite ubwo we ntago ufite ubwo bwo igihe uzaba wubatse nawe ushaka kuzagira ibyo byonye ariko se ntago ujya ukosa nyine abantu ushaka ibyo wakoreye abandi n'abantu bashaka kubigukorera mu gihe umugabo amenyera buri kimwe urundashaka iki nta kibazo kuguca inyuma kwigendera akajya kwishakira utwana dutoya it's okay ugira amahirwe agataha hari abagenda ntibagaruke yesu ugize amahirwe agataha njyewe yo kumbabwira bitewe n'ibyo ngenda mbona njyewe nzajya gushaka nzi byinshi niyo mpamvu bitazangora mu gushaka kwanjye nzi byinshi bishoboka byinshi si ugushatse kuvuga iki ibyo utazi ndabizi Mbyanze surabizi mbwira nyine byinshi wumva uzagenda uzi nyine nibimeze gute reka da ndabona umuhungu turi guteretanaje kandi koko nigeze kumva muri guhamagara no tuzina shaka ubwe bwanye nzahutaza nabatwerera tanyicira isoko ndi zombi ndasacinga ariko nabo nyonsacinga ngiye baransacha Ura mungu muzakorana ubuka se ngo nice hari ya urabasha kuvugara baragiye gunera isoni ariko nta kibazo gahumbwira wowe ntago umutima nyine ukubwira yuko ushaka kuzagerayo nyine icyo gihe bikakubera nawe ukagira umutwaro nk'uwo wenda abo bandi baba bafite rega kamabwe niyo si turimo rega n'abakera barabikoraga nuko wenda byari bitarasakara ngo byamamare cyane cyane ko no muri kino gihe maravuka abana beza mana maravuka abakobwa bafite amana inyamata ya didira undi kwambara mwebwe mwari mubizise mubimenye ubu tutwende uri kwambara utumenye ubu kera mwambaraga ibigutiye byeze bikurubanga n'amaguru ntagaragara ari ubu Ababingo bara bamazika bukimanukira. Turatwika niyo mpamvu bona abagabo bararutse. Bafite byabararuye. Uwo mugore nimba ubona umugabo yararutse ihangane. Nawe ushaka ikimura ruragaruke. Mukoresha iki se bazi kugira ngo ngaho bahe ibanga. Cyigiki gituma bararuka. Nge nabyo kugira ngo abagore nabo baze gushaka ibiraro nabo. Ndara ndisuje. Oya si twatubwe yuko bagira impuhwe si mu mwaka muri buryamane ariko urumva ko nyine hari impamvu bayatumye baza iyi mpamvu nyine ka gatima banza cyari imana yari tarakabashyiramo gusa atakagirira umugore we akakagirira nyine undi muntu uri hakuri ariko ikintu kirenze kugushyira mu ngoko kugushaka ni ikihe nibyo ngibyo birabaye bitabageze mu rugo none hari kintu none hari cyo bamuburanye aho wamucura urubanza ni hahandi yagiye ntagaruke cyangwa ugasanga wenda yakoreye yajyanye muri abo bakobwa none se none yagutumirije mo kanuga kanzu bigenda gute ubwo aba yazanye mu rugo icyo nizera cyo nuko mwa bakobwa n'ubwo mwakuri ishuri igihumbi mwa mufite ibisigazwa by'abagore b'abagabo babandi kuko nta kuntu umugabo yaza kungurira ikanzu uri kumva madame atamuguriye ebyiri eh bibaho Nibake wowe nta umadamu nta kintu yamuhaye ariko nabwo icyo gihe impamvu yabiguhaye wamuhaye by'umugore atamuhaye se tu ariko se sanda kuko uri kubivuga ubijyana hirya no ku bandi njye ndashaka ko tuganira njye ase nimba mutazi nimba mutazi guha abagabo banyu ke wundi tuzabizira se yabyiye bivuge neza hari abana bazi yewe we ngakomeza wicara aho ngaho nk'abangaya ngatanga ngo baranjyanye ngo bangejeje mu rugo ngo nibyo nyine hari ibindi hari izindi nshingano ugomba kuzuza zirenze ko wicaye mu rugo abandi bana barimo baramwuzuri shari hari abana bazi ubwenge shiri ariko nyuma rero abantu bamenya muteretana njye ndi kubakeka sawa munsi nzabagwa gitumo nibyo wiyizi aha aje kubona tama aje kugufata eh okay uzi ko yise yitonda shaka tubabari ukabugiye ese mbu mwana mwiri natubabarira bakiye n'umushoferi wanjye uriya ese imodoka wamugane mu minsi ishize nabonye ikiganiro n'umuntu wakufite imodoka ntabwo nyitwara ma bimeze gute ndetse ntabwo nyitwara bya bintu nabyo bayiguhereye gutyo kado yego ase ko imana ari yigena
ubwo rero muraje mungirira amashyari ngo nabagabo bamaze nyo nyine ni imana yacishijemo kuyambibona abasaza bubaho so ni amashyari mwibwo ubugambo mana no mwanya mutamujya kuvuga umuntu mwakagombye kumumura kuri ibintu bifatika mana uzo majoro turaho tuvugira sha aba despara mwubahwe aba despara Takwesanga no kuri kumana barakurebeye. Abana ba diaspora, aba diaspora abasaza. Abenshi usanga kumanywa yabo twebwe ari ninjo. Mana uzamajuratu. Nakuryama. Nakuryama kumanywa. Ubundi ninjoro kararironde. Uvugisha mu diaspora. Mutera imitoma. Mana. Aman turavunika. Nu, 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 arifata akajya mu kabari keza akicara nu, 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 kamwe nu, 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 ati nu, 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 kandi koko yagiye kubicaramo ntago yava ntacyo ntakuye nibishoboka mana no gutekereza biravuna ubwo nubundi niba mvuga ntarabivugishwa ngo abakobwa ngo mureke ngo ibintu by'uburaya ngo mutekereze icyo mwakora uko nako no gutekereza nabwo aba batekereje cyo gukora cyo ni igikorwa kizima ahubwo ngo iki nese nimba ubona nimba ujya gusaba akazi bakakubaza aho buri cyo namaje kubona cyo nkundira abasaza Uri ufite umusaza mu buzima bwawe byose babyakemye. Umusaza ni umutware. Gone ndondereje umusaza. Yo gacaracara. Yo gacana injishi. Akenyegeze ibisaho. Umusaza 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 mana yanjye we ufite umusaza ujya gusaba akazi nta n'ikintu bavuga uhita uba manager ariko ntawe mu buzima bwawe uragenda bakakubaza ngo ninde ukohereje ariko iyo ntawe nyine bavuga ntawe subirayo iyo ufite umusaza tuba ati noherejwe n'umusaza icyo gihe uhita uba manager ako basaza ibintu bagukoreye abasaza n'abadesipura nzabarata kugeza igihe mfuye none se sandra ubwo ari umugabo uzemera kugushaka wirirwa urata abadesipura ku mugani wawe n'abasaza wasanga ngo tuzashakana nawe ari mu basaza ashaka gusenya urugo rw'abantu urujya umva ushaka gusenya urugo umutiza umuhoro urusenya ko rwasenyutse n'umundi mana none ubwo se ntaje kugeraho nawe akabaragiye wowe nakugeraho nayo bakabara mu gucapuje niyo nyine ubwo niko nyine uzabaragize niyo niko uzabararemwe nicyo uzabararemwe yari nakiza ko ibintu byose bitubaho babiri mu mpango w'Imana nubwo wenda ari byo twishoramo bikaba kubwi wenda kubwa amakosa yacu ariko nakiza ko n'ubundi byanga bikunda biba biri bubeho kimwe nuko bavuga ngo iyo umuntu ari bupfa bari bupfe nubwo yakwirirwa mu rugo aryamye ate nta hantu ari bujye arapfa icyo uzaba cyo kiba kigutegereje umugisha wawe ntuzahuri wasanga kuko ndi kwishimira abasaza ariho umugisha wanjye ni munuke njyeze anyoye amahirwe aho nco uko nshoboye kose nzanyoregeza amahirwe yanjye mana mugerageza amahirwe mu cyafite aho rizafatira naho nyine amakuru mufite ibindi nta kintu bikubwiye abasaza n'aba despera mwubahwe kangerageza amahirwe yanjye mbe mbashimira wasanga ariho umugisha wanjye mbese ubwo ntiharimo abafuha Yo bumvise urimo kuvuga gutya ntibavuganye bakavuga ati aho kubundi uyu nguyu wenda tuve hari umwe mwari mwafa hari wo baraye kuri telefone murimo murachatinga akuraze joro arafase yarankuye Ha mugabo ufite uburenganzira mu gihe ntarakobwa bose nyine baraho babazi kibazanye giki kugwereka kwa neza gakanze
Cakamba bwiza ukuri. Kuko yerezaga kanzu nari neza. Nimuzamfata ukundi nago ndikira arabwo ngo ndakwiganire. Nyine turi kugana mbarumva ari byiza. Ako ndise urumwana mwiza Sandra. Ndise abantu nta nubwo bakunda. Ariko nubwo abantu dutuka. Nubwo abantu baba dutuka. Ibituba tuganira nubwo tubiganira dukina cyangwa turi muri blog. Hari abantu bakura misomo. Shari nubwo nta kintu wakuramo. Nubwo warinda ikiganiro kiranya nta kintu kuyemo. Kuri nduhanda ari umuntu kuyemo misomo. Nimba ntaso mukuyemo bikumva ko nabandi ntaryo bakuyemo. Nimba ntutse bikumva ko nabandi basore buntuke. Nyanshimira Imana mu buzima bwanjye nk'uko ikiganiro. Nubwo hazamo abantu igihumbi bantuka. Ntago haburamo umuntu numwe umbwira ko nkunda cyangwa akunda ibikorwa byanjye. Wenda akakuvugira. Ibyo bintu bera gushi. Uwo muntu mani umwanuka muri miliyari akavamo umuntu umwe umbwira ati burya nkunda ibikorwa byawe ndo umufana wawe ikintu wakoze n'ikizima. Uwo muntu ahita gutera ikintu cyitwa imbaraga cyo kumva ko wakomeza. Ntego wihaye. Njyewe murongo undi munsi nzawuvamo. None si ntego. Namaje kubona ko ari wo mugisha wanjye. Wowe intego nyine ufite. Intego yanjye ni ukuvuga ukuri mu gihe nkiriho. Nkavuga ibintu mbona ko bigaragara. Sinzavuga menshi uko birango menshi nayo. Ngenza yamvuga ikintu kindi mo ngenza yanyivuga. Mana gupfana ijambo ni bibi. Urwara umwingo. Wala yuko tarivuze. Oya ndapfa n'ijambo nzapfa navuze reka mana uvuze ko nyine urwapfuye ntabwo ari umwishe nimba ndi kuvuga ngo abasaza bo ugasanga wenda hari ibiganiro nkora ugasanga umugabo n'umugabo barimo barabirebana bari kumwe nakomamo nk'akantu umugore agatareba umugabo wenda azi ko muziranye Yesu ati niko shari nawe ubwo nturimo niyo mpamvu rero hari ibyo dukora cyangwa ibyo tuvuga kugira ngo mufunguke mu mutwe hari umugore wicara akavuga ati njye umugabo wanjye ntiyanca inyuma no aho umva kino kiganiro ubashe no kugira umwanya wo gutekereza ko ashobora kuguca inyuma ugira umwanya wo gutekereza ati mbese nca inyuma nabyitwaramo ne guhora wicaye wumva cyangwa se niki nakora kugira ngo mbirinde kuko urumva ngo niko hari guhora wicaye uvuga ngo umugabo wanjye ntiyanca inyuma iyo guca inyuma ukabimenya kwihangana birakunanira ariko iyo wicaye ubizi ko ashobora guca inyuma isaha n'isaha uba waraniteguye ikintu uzakora kugira ngo agaruke cyangwa niteguye ikintu wakora kugira ngo umutima wawe utuze ubyakire nibyo niyo mpamvu ibi bintu tuba tubivuga ngo kuri social media hari abyumva kuva ko ari uburaya cyangwa iki ariko si uburaya ibyo tuvuga biba biriho ibyo tuvuga bibereka ishusho y'abantu mubana nabo bibereka ishusho y'abantu mukorana bibereka ishusho y'abantu mubana mu nzu bikwereka ishusho y'inshuti zawe yego njye mbivuga si uko mba mbikora ariko mba mvuga ibyo mbona njye nshobora kubivuga nkabyishyura kugira ngo hatagira untera ibuye yego mu buryo kugira ngo ndinde umutekano w'umuntu runaka kuko ntabwo waza ko mu buhamya ngo umbwire ngo ngira umusaza wandemeye ngo njye ngende mvuge kuri televiziyo ngo gukanaka ngo umusaza wamuremeye reka reka njye nshobora kuzanga nkabyishyiraho kugira ngo wowe uri aho ngaho utari uzi ko hari abasaza bajya barema wumve ko kuko bibaho yego cyangwa wumva yuko hari ibintu biri aho ngaho bitaba wa mugana ukajya aho ngaho ukibera mu gihugu mu gihugu ukumva ngo kiri aho ngaho kumva iwawe ni byiza cyane hari ntabwo wawe ashobora kuguhemukira kandi hari umukobwa ushobora kuza akambwira ati njye hari umusaza nakenesheje amafaranga nawe mumazeho njye sinze ngo mvuge ngo hari umusaza ngo yaremeye runaka ngo aramukinisha nkaza nkabyishyura nkavuga ati ngira umusaza nawe wandemeye ndamukinisha kugira ngo hatagira uza kuntera ibuye ngo namuvuze icyo gihe nubwo mba mbyishyizeho mba ndi gutanga inyigisho ku bintu bisanzwe biba wowe mugore tekereza nakurikiye Sandra njye ndakurikiye tekereza ko umugabo ashobora guca inyuma cyangwa ashobora gutanga amafaranga yose mugakena yego iyo uri kubitekerezaho ubasha no gutekereza ikintu wakora mu gihe ibyo bintu byakubayeho kuko iyo utabitekereje nawe uri umugore reka nkubwire iyo utabitekereje bikakugwaho gutyo kwiyakira birakunaniye ntahandi usanga umuntu yagiye kwiyahura gusa se hari abagore babona n'abagabo babo babizi ko ari indaya kandi bakubaka urugo rukanakomera ugasanga nirwo rugo rwabo runakomera rumeze neza bakamarana n'imyaka n'imyaka ni uko aba yarabashije kubyakira aba yarabashije gutekereza kuri ibyo bintu byose yari abagabo nzi abagore babo birirwa barwana n'abakobwa ugasanga umukobwa ahamagaye umugabo yitabwe n'umugore umugore atonganye n'uwo mukobwa kandi urwo rugo rugakomera bitewe n'uko umugore yamaje kwisetingamo ko n'ubundi nta kizahinduka ku mugabo we
ko azamutunga gutyo nyine. Eh, yemaje kubyakira. Ariko hari abatajya babyakira. Yego. Kuko babibaguyeho gutyo. Niyo mpamvu ibintu twa tubivuga hanga kugira ngo wowe uri kumva kino kiganiro ugire icyo ukuramo. Hi. Nyamara ubwo mamwijijisha ndabizwa ba mwakuye misomo. Nimbyo. Ese tubabeshe? Nyamara nibyo ntusandira ariko babuze. Suri mu mama. Yego. Nese byo mvuza hanga hanaso mukuyemo. Ngende kuyemo. Mucheke rero mwicuru rubanze wasanga nyamara ndi numwe y'Imana aha kabari ukuntu uri kwigisha uri gutuma abantu bahumuka nase Sandra uba bagore benshi nibakwanga kunyanga gusa reka mbabwire ntabwo umuntu wese uzaza kwigisha jambo ry'Imana cyangwa uzaza kwigisha iby'urugo ariko azaba yubatse ngende umukobwa nshaka ko ndi kwigisha iby'urugo ntazi nuko bimera ariko wenda ari impano indimo muri ngewe yego Chovara kuza kwigisha ijambo ry'Imana ntarigeze mbana pasteur ariko ko hari ikintu kindimo ntago ngiyewe burereka mbabwire kumva ko umuntu yakwigisha ibintu by'urugo cyangwa yakwigisha ukuntu akwitwara mu rugo atari umu atarigeze yubaka ntago abitinda gushaka gusanga ari ibintu ari amagambo gusa arimo kwivugira gusa kuko atabizi bajya bavuga ngo burya n'umusaza agira ati arahanura aranasara kagwa kwijambo cyane n'umusinzi yakubwiye ikintu kandi ukumva nicyo iminga umuntu ari we wese none se bakwanga bakubwira kwa kwangira iki kabo nk'icyo kicuro cy'abagore. Oya ntanubwo singiye cyo kwamahirwa ingero kuko njye mpfa guhura n'abagore benshi ni muri nyanga nari bi. Abanyanga n'akazi kabo. Muzanyanga abagabo banyu bankunde. Shu. Ya. Ni wajye gushira amako kana. Nimba uri umugabo kabunyanga menya ko umugabo wankunda. Nushaka mufatanye mu nkunde mwese. Nubwo biri mu mugirerere akamaro. Nubwo bizakugira mu mamaro. Nje hari umugore nzi umugabo yamfana n'umugore abizi ko umugabo amfana n'umugore byageze haramfana n'abana baramfana kuko byageze babona n'ubundi ntamagaruri Dada nje umugabo amfana ahantu hose yicaye akagira ibiganiro byanjye umugore byibazaho ndimo ugasanga n'umugabo umugabo azi no kwakanimira akajya nanyandikira akabwira umugore ati madareba ndi kwandikira umugabo ugamfana byageze umugore abona ko nubundi shana haramfana eh arahatuka mu rugo rwose kabisa ndi nyakubaho yabonye natamfana azaba yiruhiriza ubusa yego azajya abona umugabo ari kundeba bimutera ikintu kitwa igikomere mu mutima we ariko nabona umugabo ari kundeba nawe ari nawe amfana azavuga ati kanze ngufashe turebe n'icyo kiganiro yego ni mu mutima wo kumva ko agomba gukora Eh agomba gutuza. Nimba yaranamuhanga, nimba yaratangira no gufuha ubwo bita bigenda. Bita bishira. Kandi mwese mamuri abafana. Mwese mamuri abafana. Mani gufuhira umustari biragora. Sandra bazamushobora. Sandra ubusa nago ugiye ubwo guko nta mugabo uzagusha. Abatipe nago ajya bikubwira. Asa bagabo nabaso cyane abanyiko. Nta batipe se ajya bikubwira. Abatipe se ndabwiye ko ngeneze ku mugore wabo. Uzashaka ndese? Uwange arahari shiri. Uzashaka umwe mu basaza cyangwa mu basaza bawe. Ntaruko turi buru rwarwo. Niyo rutaka rwa rwa rigeze kubaho. Nshaka ukabwa abantu za butaza. Abantu bagiye bivuga gutaha ukabwa. Sha nzabatungura. Sha. Let's. Wasanga hari umumama. Unyanga. Yirirwa avuga ngo ndi indaya kandi ndi umuhungu we. Ariwe tuzashakana. Ushaka ubu nkunda. Ndi umukazana. Ihinge mu rukundo ejo ndi umukazana. Wasanga umugore uri gutera comment hasi ku kiraya igitsi ndi umukazana sheri nkunda ejo tuzaba umurya mana yanjye we niyo mpamvu umuntu wese mwubahira uko ari ntago uze ejo aho muzahurira ibyo wa mugabo we winuka wa musore we winuka ushobora gusanga ngiye umugore wawe hazaza future wife kandi murabona ko Sandra azavaho umugore ushatse aba serious ushaka akaduhindukana none ukuntu uyu munsi waje yigize umumama none ejo ngo nshobora kuza kubona niyo mpamvu nta muntu mwenda n'umuriho kandi niyo mpamvu nabwo bakunshi ubanze ko ntabwo abazi iyo ntekereza mu mutima umutima arataho umuntu wamenywa na nyiraho kami ka muntu ni umutima we ibyo utekereza n'ibyawe nanjye ibyo ntekereza n'ibyanjye ntabwo ngewe nzabaho uko abantu bose babishaka kuko buri wese ashaka kuba uko ashaka wowe ushobora gushaka ngo sandirine n'amari miremire undi agashaka ngo sandirine n'ayambara imigufi undi agashaka ngo sandirine agenda nta kintu yambaye
icyo gihe rero ntago abantu bose babasha kuba managing. Kuko nshobora kwambara muremure uriya ndukunda kuko nambara ibigufi akababara. Akababara. Kwambara ibigufi wa ndukunda birebire akababara. Nicyo gihe rero ugomba ngo niyo mpamvu ugomba gukora ikintu cyitwa kumvira umutima wawe ukora icyo ushaka wowe. Nta nari muzigera ushimisha umuntu. Ikiganiro kinarangirira. Ikiganiro kinarangirira ahangaha. Mwakoze kuza. Nako nakoze. Oya, baburetse. Gutumira Sandra urabona bivyoroshye ra nakoze ghostinga Sandra urabona bimeze bite je nakoze ngo byoroshye ukabona nagisoje urabona nahaguruka okay reka ngubaza akabazo kamwe ubundi te dusoze Sandra watubwiye ngo uri sugi utekereza ko mu mujyi wa Kigali ka turebe mu mujyi wa Kigali kuko niho turi nje niko navuze watubwiye ngo uri sugi uri subiye eh uri subiye E nabyibagiye ko nabivuze ndiyo. Nabyibagiye ko ngeze kubivuga. Koko ndiyo. Sandra tuzamugarurira. Nabyibagiye ndiyo. Nibagiye ko ngeze kubivuga koko tugitangira ndiyo. Kandi ndanagenda abone ibiganiro kumbaza. Sandra muzima. Nakoze ibiganiro byinshi. Okay, bye.